niyo mpamvu na kimwe twavugaga ngo kugambana nongeraga ngo atabishaka nta ushidikanya akakunda igihugu ariko se gukunda igihugu gakora penalty imwe byiri kandi zose zumvikana mu burangare cyangwa kudakenga ntabwo ari ibintu ubundi ahubwo byakabaye bikurikirwa n'izindi mezire ntabwo numva ahantu byagera karinije ntabwo nyine ntabwo ndi kwiyumvisha ahantu byazenguruka ngo uje kwemera ko mwishi impunzi uri mu gihugu gishaka kohereza impunzi mu Rwanda nge kubwanje nakifuza kubona Businge yeguye arya ambassadeur nawe aregura ibisimbizi ntabwo mbizi nge ko nakifuje kubona avanwa mwaziriya nshinga ndetse akahita hamagarwa akagaruka ikigali benshi mu baci batanga ubuhamya nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye mwabyiyumviye ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kumukumbi mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780872730 Everlife icyizere cy'ubuzima twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza mwese abadukurikiye kuri iki cyumweru ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 2023 yive na mahoro ntabwo ari amahoro gusa na mahoro cyane hari umuntu uri mu ese kwambaye imyenda imeze nk'iyakazungu di kazungu sakora muri Nike ese wo yambaye kuramo kazungu nta ruganda rw'imyenda agira kandi baratuye ziko mwikanze mu kazungu imyenda no gusa ntagende yagende yagende narwane nibyo rwana nabyo narwane n'amategeko ya hari umuntu wo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo ushaka kuzaza kudusura umunyarwanda cyangwa umunyekongo ni umunyekongo nabonye yanditse ngo j'ai apprécié votre courage de faire beaucoup d'analyses sur la situation de l'est de la RDC et je crois vous pouvez avoir besoin de certaines informations précisées pour pouvoir faire vos analyses efficacement c'est tout nari mubaje kimugenza karibu twese ntitwemera ntitwemera diversity yashobora no kuba afite uburyo abone ibintu bitandukanye natwe ibihuye n'amahama asanzwe yo kuganira nibwira ko twamuhereza rwose umwanya nta kibazo mbibonamo cyangwa akaba ashaka no kuvunira mu ivi hari ikibazo se kibi nuko yaba aje guhabwa platform yo gutukana yo gucishaho hand ibintu tutakira ni ibintu birimo rwango birimo gutukana ntaho bindi kuvunira mu ivi nta kibazo azaze rwose ya reka tubasuhuza abantu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abadukurikiye muri Burundi harya cya gihugu wa muvandimwe yakubwiraga warimo ngo nikihe hanjye hari uri muri Djibouti tubije batubwiraga ko ari muri Djibouti hari umuntu dukurikira ari Brazil Copacabana abanyarwanda baragenda we Brazil Copacabana we narumiwe abanyarwanda baragenda cyane tubasuhuza aho muri hose rero ya abari muri Benin kwa Patrice Talon namwe turabasuhuje hari nuri muri Togo yego Ilome sinzi mbari Ilome ariko ni n'umukobwa we abantu bamaze kuba benshi badukurikira by the way tubifurize inkotanyi zidukurikiye abasirikare mudukurikiye tubifurize umunsi mwiza cyane imyaka 33 irashize tangije rwa rugamba rwasize tubohowe igihugu kibohowe ariko ubwo dukomeje kwibohora kwibohora burya ntabwo birangira habohowe igihugu tubohorwa mu biri bimwe ariko biba bigize ibisigaye abantu turwanye no kubyibohora yeah naze mbona abashuti bacu ba Castillo
bamubaza uti ku myaka 33 ugeze kuki atariko nda admin wa group 10 za WhatsApp chef mukine asubwo no mubije eh ngo na admin wa WhatsApp group 10 ibyo nabyo nokubyibohora wese ugeze kuki njyewe nibura nibohoye ibitotsi natangiye kujya mbyuka kare ariko biri kugenda biri kugenda kwa Samu urahaheruka ndajyayo none eh rwandi twaravuganye n'insuko ngiye kujyayo akavura karimo kagwa burankunda sauni imvura iri kugwa ahubwo hari umushiti wanjye waza ari kumbwira nawe ajya yavuye hari ntuye ambwiye ati se Samu nta buryo abantu bakure yatangira kudushyiriraho promotion ati urumva nibyo n'igiciro cyabo ntabwo gihenze ati banafite service nziza ariko ari ukuntu umuntu abara na ka transport ariko hari ibyiza hari ibyishimo byishimo ntacyo wabona ubiguye byishimo birahenda rero yabibazaniye kuri make afite sauna nziza afite akabari keza bafite inkoko iryoshye yemvuga inkoko wakundaga kuyivuga havuga ive nta montage abashyiramo oya inkoko nge ubu ngubu nayivuga nk'umuntu wayiriye none wa mu diaspora wanjye wahareye havuye nkanshimira mbwira ati ibyumba byabo fresh cyane eh bagira ibyumba byabo ahubwo direka mu kanya reka muhamagare tuze kujyana yangurira amabuno y'inkoko bakunda imirambo ya za rusake niyo makuru mfite amabuno y'inkoko bari rwose mba mbona ari bizima cyane anyways abantu bashaka rero kujya kwa Samu Sauna ni hari igikondo ugeze ku rusengero rwa Pefa neza uhita umanuka iruhande rwaho ugahita cyambere cyakubwira uhasanga umutuzo ntiwamenya ko harimo akabari ushobora kwinjira kuko kabishywa yaranahise sabona atahita akabari ushobora kwinjira ukagira ngo winjiye mu rugo rw'umuntu Samu yarambwiye hari umuntu ngiye ugera hano ati namurebe uko ameze nkavuga ngo uyu muntu namara gusinda arateza amahane ati nkamubwira ngo ntabwo ducuruza inzoga uyu nguriye muhungu wabo uriyo wa security mu bintu bya mbere yitaho no kureba ngo uyu muntu ari kwitwara ateje ate yego kuko Samu ngaravuga ngo ntabwo acuruza inzoga cyangwa ibindi afite hariya yacuruza ibyishimo by'umuntu tiburi umuntu arazi uyu munsi yabangamirwa n'uyu muntu ntazagaruke rero kugira ngo usubangamire umukiriya wanjye wari kuzagaruka ejo cyangwa batanu twakwimaxes nuko ubuga hariya rwose icyo cyo bari very serious kuri icyo kintu kwibeshya ukahazana akavuye ubwo nta nubwo ubutaha bavuga ngo cyagiye nari nasinze ngo bakwemerere ugaruke abantu badakunda akavuye nk'aba espoir mushuti wawe Espoir ari kuri computer na araroze ngo afite computer z'urwego. Espoir acuruza computer nziza cyane. David yahoze andahira. Hari HP yakuye kwa David yakuye kwa Espoir. Yahoze andahira ati iranyaruka ati kandi yarambwiye rwose ngo niba ukeneye n'iza touch. Nazifite ndazigo. Espoir yatunga computer inshyashya ndetse na second hand occasion zitandukanye ariko nziza. Ya yindi ntunganyiriza amashusho n'imwe dukorera isesengura makuru abantu bayobewe ngo intuza yayo niba ari marike yayo noneho ikindi kintu kiza tunga buri Espoir ushobora nko kuzana computer yawe ishaje ukamubwira uti cyangwa idashaje ariko ushaka inziza kuyirusha iya iri updated yego kayimuzanira no muhanga kuri computer ntacyo wamubeshya arayiguha burayimuha nyina kireberamo warangiza kahita kugakoma ugakomaho ibiceri bike akaguha urwembe bwira abantu nimero ya Espoir nimero ya Espoir yego akorera hariya mu mugi munsi gato ya parking ya Beka hari etage hari ariko uri aho mu mugi rwose wamuhamagara kuri 0783 62 54 8 cyangwa se ukabana mudutuma ikindi naguheza computer ukayinenga uzaduhamagara icyo iby'ibiciro abantu ngo David yarambajije ngo se nuko utagize amatsiko yo kumenya ngo computer Espoir yamaye bivuze nagira amatsiko y'umuntu nsanzwe nzi ahubwo nagira amatsiko aramutse wisubije iby'ibiciro byo ntacyo nkubwiye ariko computer nuyifata ibyo bakubwiye ukona ntibiwura cyangwa ukona bagukwangitse byo uzampamagare iby'ibiciro byo ntacyo nkubwiye twikomereze ubwo ikindi ariko mbwiye ntanabwiye abantu arakopa sinzi icyo kintu kize oya nago yini yarataramo no kuvuga ngo Espoir uzanye 60% by'igiciro cya computer yawe andushora kuyamuhereza mu byici arakopa rwose urumva ni no kuvuga ushobora gufata computer nk'iriya yangiye impere 650
Eh nta nubwo ari menshi. Eh 350. Uziko najyaga nari ndi hafi kuzakubaza hano waguze ra computer. Nta nubwo nari nzi ko ari wayo. Niho nayivanye 350 ariko mwishyura 400. Handi nimba nzamwishyura nimba ntazamwishyura byo mpora nsenga ngo Imana inkorere ihishurirwa. Eh ntabwo ndabime. Ya ambassadeur businge mu mutego. Hindura titi. Oya ni inkuru ndi gusoma kuri bwiza. Mu wundi mutego. Magabara kandi ntabwo hari ubwo muri ya ntuza za ntuza hagati y'11 ubwo twaba turengeje amagambo hagati y'11 yaba arashya muri titire ambasaderi businge mu wundi mutego ubwo yaba ari nka titire yakozwe n'umuraperi cyangwa abantu baganira mu mvugo zo ku muhanda za kigangsta ugahita ambasaderi businge yari yindi jido mu rushundo Anyways, abantu biri bo biganiraho ambasaderi w'u Rwanda mu bwami bw'Ubwongereza Businge Johnston yaguye mu mutego w'abanyamakuru bakora inkuru zicukumbuye avuga ibitari byitezwe kuri gahunda irimo no kohereza bimukira ishingiye ku masezerano mu kwezi kwa kane k'umwaka ushize Ubwongereza bwagiranye n'u Rwanda byagenze biteye ibi nari nkiri kwitekereza ku bijyanye n'inyito mba twavuga ngo ambasada usinge yagambaniye u Rwanda atabishaka eh aya none bya bikarishye nari ndi kwibaza kubijyanye n'inyito ndakubwira impamvu yaguye mu mutego ukomeye cyane iyi case yo kuzana abimukira mu Rwanda ni case yavuzwe cyane ku isi hose ndetse yanahuye na resistance idasanzwe u Rwanda rurabishaka kubakira ruranabyemera Ubwongereza burashaka kubohereza runiteguye gutanga ikiguzi cyose byasaba naho se nkwereka ngo uko bari abantu baje sinzi nimba ubizi ko umuntu umwe muri bo ibyamutangwagaho ari hariya mu Bwongereza byiyongereye ku rwego ubu bishobora kuba byagira kuri $250,000 z'amafaranga y'u Rwanda sinzi ibyo bintu bizi kuva kuri $160,000 kugera hafi kuri $250,000 ayo mafaranga yabaze twasiyuminge ko hazaza abantu nk'5,000 ararenga bije y'u Rwanda ku mwaka ntabwo ari amafaranga make abantu banabyumve neza ntabwo ari amafaranga u Rwanda rwahabwa kugira ngo rubakire ni amafaranga yo gufacilitatinga kubaho kwabo ayo mafaranga yaje muri sisiteme yawe ku bumva ekonomi uba ubonye amafaranga menshi cyane uri kumva nk'ubu ntureba uno mwaka turimo wa 2023 ku isi amadeni si ifite iyi si kwa uno uriko nakuna ibihugu biguza kuko ntabwo biguza kuri Mars biguza ku isi biguza hagati yabyo states zikaguza abantu bakaguza amadeni isi yagize muri uno mwaka kubije gatatu umusaruro yagize muri uno mwaka none uri kumva nk'ayo mafaranga yabaye injection muri economy yawe biba ari ikintu kinini mere yaho rero ndi kuvuga ngo Mugani we byaba biremereye gukoresha ngo yagambanye atabishaka reka tuvuge ko yibeshye cyangwa yaguye mu mutego the way abo bavandimwe bo kwa make babyanditse. Ariko ni umutego ukomeye. Yego. Na ushingiraga kuri ibyo byo kuba ari Ubwongereza bushaka kwakohereza abo bantu bwite ikibazo kuri bo ariko u Rwanda rukavuga ruti icyo mwe mwite ikibazo twabafasha kugikemura ariko tubahereza agaciro kuko to the other side ni ibintu dufata nko kwaka agaciro abantu. Ibyo bikaba bisobanuye ko u Rwanda rwo rwemeye kubakira cyangwa se rubakiriye bakaza mu Rwanda babona safety irenze iyo babonaga mu Bwongereza ariko bikanavamo inyungu zindi ku Rwanda nari ndebye izo za economic gusa kwibeshya rero cyangwa se kugwa muri uwo mutego ku muntu w'umudiplomate ku rwego nk'urwa Businge Businge ntabwo ari umuntu usanzwe numuntu w'umunyamategeko by profession yego numuntu wabaye ministri w'ubutabera n'intumwa nkuru ya leta by'igihe kirekire sinzi nimba no mu mateka y'u Rwanda hari undi dufite batinze kuri uriya mwanya nkawe oya numuntu wagiye hariya mu Bwongereza kuba ambasaderi mu gihugu asanzwe ametiriza yego icyakabiri wenda turaza kubigeraho nitujya kureba ibi navugaga ngo yongeye kugwa mu mutego twanze kubyita ko aguye mu mutego tuvuga ngo yongeye nahana sanswe afite ama connection ubushize muri byandi bya mbere na Mark Hill byari byavuye ku makuru yabaye leaked
avuye muri Chelgate. Chelgate ni ntuza y'inzobere mu bijyanye na media consultants bashobora gufasha mu bintu bya media ni urwanda rwara bakonsultaga ku buryo uruza kwitwara mu bintu bimwe na bimwe na hantu yarazi aza kugwa rero muri ya mutego de nimba iyo nkuru wari uri kureba nimba yisomye neza bari abantu baramubeshye bamubeshya bari bo kandi ari abanyamakuru reka tubanze tugaruka inyuma gato tutarajya kuri scenario twibutse ibya McHill kuri Al Jazeera ibya McHill ya naho ya trappings businge baganiriye twice ariko McHill afite amakuru businge adafite yuko ibyo yaganiriye nabo muri Chelgate abiryamyeho kugeza businge aguye mu mutego wo kumwe wo kuhamya yuko urwanda rufite uruhare mu kuzana Paul Rusesabagina mu Rwanda bishingiye ndetse McHill yaramuzengurukaga cyane akamubwira ati uravuga yuko urwanda kuriya mugabo yaje yizanye neza atumuntu warubizi neza akarwanya urwanda bahanganye urumushaka yaratinyutse n'umutima ushaka yurira indege za Kigali ndakagerageza gukwepa ariko perezida w'urwanda aherutse kuvuga yuko kuza kwe biri flawless byari bishatse kuvuga iki barakomeza kugeza businge aguye muri uwo mutego ntabwo nahamya ngo bifite aho bihurira no kuba yarisavanwa ku nshingano mu bihe byakurikiye yarariho nubwo nabyo bitabura gukekwa ariko na nyuma hanavuzwe yuko ubwami bw'ubwongereza bwigeze kugorana kukumwakira ku mpamvu z'icyo kintu cya Paul Rusesabagina rero bari abanyamakuru nabo bamwihishemo bigira abantu b'umutima mwiza bashaka gushora imari mu Rwanda donc abanyamakuru babeshye businge ni investigative reporters byo ku banyamakuru bakora inkuru zicukumbuye bibaho abantu bajye banabimenya nuko ibitangazamakuru byo mu Rwanda bigikenye ubundi kugitangazamakuru kishoboye cyangwa bitumva agaciro k'inkuru zicukumbuye banagufata ukamara umwaka wose nta nkuru nimwe yabisohotse ushobora no kugenda ugakora mu kabari cyane ukakamarama imyaka target yanjye ari umuyobozi kanako hanywera inkuru kazayirekura ubwo rero nabo baragiye baramubwira bati kandi atari uko ngamije kumenya nyine yahanywera atari uko yinjira muri vie privée bifitanye isano n'inshingano ze hari cyangirika mu nshingano ze kubera aho hantu nkaza gusanga ni hasinyira diruza amabanga niho imisoro inyererezwa akwakunda ibyo ari bigenze kuri ya hoteli y'Iremera oya ntabwo ari biriya byiremera gusa nyenzi n'ahandi hantu abayobozi kuno bajya kwiyakira mu karere nimba akarere kakoresheje ibihumbi magana ngahe umwe muri abo bantu yashoboraga kuvugana n'umuntu wo muri hoteli ati kuri ya magana ari wongereho ibindi ijana nzajya nza tubinywere gake gake n'inshuti zanjye urumva umuntu yigeze kubimbwira gutyo nubwo ntigeze nita kubishakira ibimenyetso ariko ibintu nk'ibyo bibaho rero kumwihishamo n'abanyamakuru bacukumbuzi bamwihishemo ariko nanone nkaba bara ku rundi ruhande abantu baje kukubwira yuko bashaka gushora imari wawe ugira hehe ujya kubabwira iby'impunzi z'ikiziba ubwo nacyo twari kukigaruka ikintu cy'impunzi z'ikiziba nabonye uje nyine hari ukuntu mvuga ngo bari banyweye n'abantu basanzwe ari abajama ku rwego aganira nabi ibyo bintu umuntu ari kukubwira akashaka gushora imari wawe ubundi bajya bavuga ngo iminyenda yanduye imeserwa mu gikari byaha iby'umwana icyo biba bishaka kuvuga izo dirty linens ntabwo not everyone has hand ku bintu bitari byiza muri famiye yawe niba ako kantu k'izo mpunzi karavuzweho wowe as politician ukabubizi kabo bantu barashwe sibyo urabizi wenda public opinion ntabwo yari bizi sibyo nibyavuzwe nibitangazamakuru ba Eric bagira ubusa n'abandi bakoraga ibyo nawe banza ari n'abakuru de ganza mu nyamagana rimwe na rimwe bakabara kuhuye na attacking dogs nyinshi zibabwira ziti ibyo bintu muri kuvuga n'ukwanga igihugu nibiki wowe urwanda n'ubuyobozi bw'urwanda bwari buhagaze mu mwanya mwiza cyane ko abantu babwizeye ndetse ko ibyo bintu nta n'umuntu bizi ubundi mu buryo bwa beautification y'isura y'igihugu igihugu kiba cyari cyarakoze akazi gikwiriye gukora umuntu nk'ambasaderi abo bashoramari utangiye kubwira ibyo bintu bisa nko biri negatifu urabibabwirira iki ntabwo nzikira kiganiro ko byagenze ariko aho hantu ndumva mu burangare nkurikije businge nzi nkaba nzi n'umuvandimwe we bombi navuga ngo twinjiye hanze y'akazi nibo bantu babiri nzi navuga muri famiye yabo bombi ni abantu bari influential muri iki gihugu
sibyo niyo mpamvu na kimwe twavugaga ngo kugambana nongeraga ngo atabishaka nta ushidikanya akakunda igihugu ariko se gukunda igihugu gakora penalty imwe byiri kandi zose zumvikana mu burangare cyangwa kudakenga ntabwo ari ibintu ubundi ahubwo byakabaye bikurikirwa n'izindi mezire ntabwo numva ahantu byagera karinije ntabwo nyine ntabwo ndi kwiyumvisha ahantu byazenguruka ngo uje kwemera ko mwishi impunzi uri mu gihugu gishaka kohereza impunzi mu Rwanda sibyo kandi urabizi ko ibyo bintu byo kohereza impunzi bifite abantu benshi bari kuresista batabishaka bavuga bati oya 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 mu mpamvu batanga bakavuga yuko impunzi ahubwo nabo ngaho zitahishimiye zihahunga izindi zigirirwa nabi warangiza ugatinyuka kuvuga ibyo bintu reka nkotinge ikinyamakuru bwiza yega biri no mu bitangaza makuru byinshi na The Guardian na The Guardian yabongeza ngo uyu mudiplomate yasabwe kuvuga ku mpunzi z'abanyekongo zarasiwe muri Karongi mu 2018 ubwo zigaragambyaga asubiza ko nta kundi byagombaga kugenda ati yego byagombaga kuba none ni iki umuntu aricwa hano buri munsi kandi bigaragara kuri BBC n'ahandi ubwo yavugaga mu Bwongereza ngicyo igisubizo yatanze kuri icyo kibazo Yves ahari ntabwo yasubije nk'umu diplomate yasubije nkawe uribuka ko nanduhungirehe mu bintu yigeze gukubitirwa umunyafi byo birimo hari ntabwo yasubije nk'umunyapolitike yasubije nkawe yakoresheje inaringe cyangwa singewe akose niba nta narimwe inzego z'umutekano zigeze zipronounce ngo zemere ko zarashe abo bantu cyangwa se ko zaba zarabikoze intentionally none ukerekana ko nta yindi option yari ihari bivuze ngo we had no other option bya bintu biba biba intention sinzi mbunyumva neza nta yandi mahitamo nari mfite uretse kugusekura si ukuvuga ngo nabitekerejeho ntabwo ari ibintu byabaye par accident ntabwo kwari kwitabara nabitekereje mbona kandi ntabwo nibwira ko ariko byagenze kubera iki njye ntabwo ntekereza ko polisi yigeze ihaguruka ifite intention yo kurasa impunzi ntabwo mbitekereza nimba byara nabaye ashobora kuba harabaye gukozanyaho siya mpunzi nazo zari zifite ibizibabaje zanarakaye cyane noneho zagize n'umujinya zikaba zakataka polisi ikaba yakidefanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko ntabwo nanone ushobora kujya kwemanga ngo byagize gutya na gutya na gutya ushaka uburyo cyose twasirangira kandi situation rwose yari yamenwemo amazi mu buryo bw'izuheruka kumva se ikibazo cyo mukiziba ntabuze uko byakemutse ariko byari byatuje kugera igihe rero umuntu nka kandi impunzi kirageze zarakoze guhaguruka ngo umuntu atashye n'amaguru akagira igihe ubivuga aba yacitwa ahubwo byasiga isomo ki uriya abanyapolitike benshi mbere yo kwinjira muri kariyeri politike uretse igisomo yive ibintu by'impunzi nabimukira ariko nta kintu bivuzeho cyane ugarutse wenda ibi bishobora kubya affect bishobora kubya affect urumva du tubwiye abantu cy'amakuru The Guardian cyanditse ko mu kiganiro bagiranye cyafashwe amashusho mwibanga yego yavuganye ntaba abanyamakuru kuri gahunda yabimukira avuga ko ashyigikiye amasezerano yo kubohereza mu Rwanda gusa ngo ba ministri mu Bwongereza bagombaga kubanza gusuzuma bakamenya igitera abantu kwimuka ati birakwiye kugira igitekerezo kigiye kirekire bakugiye kugira politike yo gutuma abantu bihitiramo kudashyira ubuzima bwabo mu kaga baza muri mu Bwongereza ati kobera ko ubu ngubu abantu benshi ntabwo bari kuza hano kubera intambara iri mu gihugu cyabo bari kuza kubera ko bihebye bari kuza kubera ko badafite hazaza actually businge mu kwemera kwe ubusinge wanyanya niyo mpamvu niko kuvuga ngo ubusinge hariya yaganiriye nka businge ntiyaganiriye nk'umunyapolitike nawe aremera ko muri Afrika n'ahandi hari ibibazo bishobora gutuma abantu babihirwa niwabo bakahitamo kujya gupfira kuri gupfa nabi no kugira gute no kuribwa n'inkongoro zo mu butayu ega ntabwo uri bose baca mu nyanja ari n'abaca mu butayu guca mu nzira z'urupfu reka nkoresha iryo jambo bashaka kugira kwigira handi no kuvuga ngo kugiraho abantu baryoherwa no kuba babaho batabaye iwabo sibyo ntabwo aba ari ibintu byoroshye ibyo bintu rero nkabibona nk'ibintu bishobora kuza ku affecta iriya deal yo kuzana impunzi mu Rwanda isanzwe mu nzira z'amategeko byarananiye guverinoma y'Ubwongereza by'umwihariko Suella Braverman Suella Braverman yaranatezaza mu Rwanda bigira igihe biragorana none businyegeze ijya kuri iriya penalty ni nko kubabwira atari ko mu bimenyetso mwari mufite bituma mubona bizitagomba kuza mu Rwanda ko hari akamenyetso kandi nari mfite
akabakaba haya tabizi byagira ngaruka kuri iri gahunda hanyuma cyane isomo rikwiye kuvamo dusoza hari isomo mbona rikwiriye kuvamo buriya abayobozi ahantu henshi batozwa ikintu cyo kumenya uko babana n'itangazamakuru by'umwihariko ku rwego nk'umuntu nka Businge akwiriye kubaza ibyo bintu no hari uburyo mbona bikwiriye kubisoma no ku bandi ba diplomate b'u Rwanda batari Businge gusa kubera kuba kuri tere idafite abanyamakuru bafite ingufu cyangwa se idafite abanyamakuru bacukumbuzi hari igihe hari ibintu nyine baba bagomba kuzigira kuri tere cyangwa bazi tubyite gute kwa kundi batubwira ngo isi irabanze kaduha ibizami tukabona kwiga bazigira mu bizami nkavuga ngo ubwa buryo bategurwamo ni byiza ko habaho ikintu nakita gutegura cyane abanyapolitike mu bintu byitwa kuvuga no kuvugana n'itangazamakuru normally bagira ikitwa induction nkiyo bamaze kukuvetinga bamaze kubona ku fittinga n'inshingano runaka uzabamo appointed cyangwa se bamaze kuba appointed bagira uburyo bakuganiriza kumenya uzaba muri systeme gute uzitwara gute ariko noneho bibe byiza kwashyirwa ingufu mu kuganiriza abayobozi bashya kubigisha uko bazajya bitwara imbere y'abatangazamakuru kuko nka Businge umaze gukora penalite byiri mu rubuga rw'amahina ni Businge uri mubona akita abasirimu abasinia ikindi umusinia kandi umusirimu yashora no kuvuga ngo byashoboka ko noneho harundi wakora penalty noneho biteye ubwoba birenze kuriye akaba ariyo mpamvu uvuga ngo icyo kintu gikwiriye kwitabwaho ikindi ariko navuga ngo ubuyobozi bw'u Rwanda ntibubirebe gutyo gusa uriya u Rwanda perezida w'u Rwanda yageze kuvuga ngo mu byo rwubake inkingesha tarimo ikintu kitwa accountability kubazwa inshingano ubushize yakoze penalty birangira gutyo sibyo maybe ko barebye bakabona uruhare rwe ni ruto muri ibi iyi ni penalty ya kabiri kandi mu rubuga rw'amahina nge ku bwanje nakifuza kubona Businge yeguye arya ambassadeur nawe aregura ibisimbize ntabwo mbize nge ko nakifuje kubona avanwa mwaziri ya nshinga ndetse akahita hamagarwa akagaruka i Kigali bakamukubita icyuhagiro ariko bitari ukumubabaza kugira ngo banamwereke ko banerekane n'umusimbura ko iyo ugiye hariya ube witandukanyije n'ingewe kabone naho batagira ibindi bintu baza kumushyira ko kumuvana mu nshingano gusa nk'ikimenyetso cyo kumubwira ngo wakoze penalty bakamuvana mu nshingano akagaruka i Kigali wenda nyuma bakazana mushinga ibindi cyangwa ntibanabimushinge hakajya yundi kujya gutangira kope bushya no mine no ku cleaning up mess kuko biriya bintu nge byankanzemo mbona ko ni nk'ibimenyetso ababurana bavuga ati mwikoreza hari impunzi ni ibimenyetso bazakoresha bazajya bagenda bavuga bati aha no hagarara inyungu z'u Rwanda hano mu Bwongereza bigeze kuba ministri wanabaye ministri warwo w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta yemeza ko mu Rwanda impunzi ziraswa kimenyimenyi hari zigera kuri 10 na zarashwe 2018 kandi arabihamya kandi akanemeza ko nta kibazo kibirimo ariko byagombaga kugenda bati cyakabiri nawe abona ko hari impamvu zituma abantu bahunga iwabo bakaza kwibera hano ndetse bagaca muri izo nzira zigoye ibyo akabona ubuyobozi bw'Ubwongereza bwari gutekereza mbere tirusi ntiyabahaye recommendation mutekereze rero ibyo mwakabaye mutekereza mbere kujyana abantu hariya rwose mube mubiretse niko kuvuga ngo intege nke abayagize aho nita ziri personal ziba zigiye kwica deal nini njye nakubeshyiriya ni deal ntabwo abayobozi bakubwira ngo ni deal ahubwo njye nyibonamo deal tunabareka aba bantu bazana azabagendo bya bibyo 165 by'idolari gusa birimo miliyoni zingahe z'amanyarwanda si hafi 200 none se tubare niyo akwanze tunabireke ibyo by'ibihumbi bitanu mba nimagina kuko sinzi ngo azaza bangahe tunabare ko haza abantu 200 nkabo ngewe mbirebera muri context y'isura y'igihugu mbere na mbere ibyo bya deal wenda sinzi ngo ni ibiki ariko ntabwo ari miliyoni n'ibihumbi 100 ngahe ni miliyoni birebera muri context y'isura y'igihugu
bakirizo muri Eritrea na he na Zaribia. Oye ibyo byose birimo. Wowe urabireba nk'umunyapolitike. Ingere ndi kubikubwira ngiye mita nibarira iby'ibiceri. Mita nirebera ibyo biceri byaje muri muri systeme. None nge narengaho najya no mu buryo bw'umuco na sociali. Buriya bari abantu babakundiye ubwo bakaza bakaramba ha bakana bari ka bagatembera umugi bakarongorana n'abanyarwanda kazi n'abahungu bano bakihuta bacanye kujisho bakarongora abakobwa babo tukavangavanga iyo mico nabwo mpita mbibona mikino cyiza cyane buriya Amerika suzi ngo ubuhangange bwayo buturuka kuki ntawo urumva ya matiko y'abantu bari kujya kureba ngo yeye ngiki y'abantu bavangavanze cyane mu gihe giye mukabona ibyo bintu nta nicyo bimaze mukajugunya mukikomereza ibindi nge nuko ngukomba mbibona rwose ivereka dusoreza aha ni inkuru nabonye yakomeje kugarukwaho ndavuze nti reka bwari ku cyumweru tuyisoreze ibya none tuyisangire n'abandi isangire n'abandi ubwo no kuzareba nyuma y'ibya tuzareba n'inkurikizi yizavamo izindi nkuru mbaye mbiguteguje mbere izavamo izindi nkuru rwose tubibutse ko mu kwezi kwa kabiri kwa 2021 ubwo yari mu mutego w'umunyamakuru Mark Lamont Hill usingiye yari yavuze ko uwishyuye indege yageje Paul Rusesabagina i Kigali ari leta y'u Rwanda Rose muri inkuru ya The Guardian nibo bakoresha akantu ngo in August 2020 after being tricked to taking chartered flight from Dubai to Rwanda mukumvikanisha ko rwose bitari ubwa mbere atega umutego nkuyu ni ukuvuga ngo rwose kumujidura abanyamakuru abantu ba I'm so disappointed nange byambabajemo nyine nange numva bibabaje tu byambabajemo rwose Ive reka dusoreza ha rero wakoze tukwifurize gusoza neza iyi weekend nyarukira kwa Sam nyine nkuko wabitubwiye dutangira hanyuma ejo kuwa mbere ukazazana amafu n'amafufu uje gushaka amafaranga ubwo hari ubwo ntabwo dufite ayaranze icyumweru eh turayafite sawa rero ubwo turasubira ngo Castier maratunganya muri studio ya kabiri turaba tuhabaye bye murabibona murabizi mu gacece ururware rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekuri ivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye gatsiko ka gisirikare